Elon Musk mwisi yobo ngubo niwe muherwe ufite amafaranga menshi kurusha bose menshi ku buryo nabitwa ko bamukurikiye nabo yenda kubarusha amafaranga inshore bigiri yabahaye umwitangirizo ukomeye cyane abandi bakiri bose mwese ubu ngubu abarirwa miliyari zirenga 248 mu madolari y'Abanyamerika n'Umunyamerika ukomoka muri Afrika y'Epfo wakuye akayabo mu buhanga bujyana n'ikoranabuhanga akoramo imodoka ari zagatangaza zinahenze cyane mu kigo cye Tesla akubaka ibyogajuru akanabigurutsa binyuze mu kindi kigo cye SpaceX ubwe ku mafaranga ye yitumiye mu ntambara yo muri Ukraine ashoramo akayabo mu mafaranga y'ibwite ku ruhande rwa Ukraine uretse n'izindi nkunga z'amafaranga menshi yagiye ahatanga ariko kandi mu buryo buhoraho ikigo cye SpaceX gifite irindi shami rya Starlink gitanga interneti ikwirakwizwa n'ibyogajuru serivisi zacyo nizo zifasha Ukraine mu gitumanaho ryose mu ntambara ni nayo interneti n'ubundi buryo bwose bw'ikoranabuhanga abasirikare ba Ukraine bakoresha ku rugamba ubwabyo kuva intambara itangiye bimaze kumutwara akayabo ka miliyoni 80 z'amadolari y'Abanyamerika byashoboka neza ko kuva intambara itangiye muri Ukraine ariwe muntu ku giti cye umaze kuyigiramo uruhare rufatika haba mu buryo bw'amafaranga yako kanya ariko kandi na serivisi z'ikoranabuhanga n'itumanaho Ukraine ikeneye cyane muri iyi ntambara abanya Ukraine baramuririmbye karahava bamukomera amashyi menshi hashize igihe kinini nari uko bimeze ariko byose byaje guhinduka gitanga ibitekerezo bye ibitekerezo n'inama ariko atagishijwe muri rusange burya ngo biba bibi cyane gutanga ibitekerezo utasabwe no kugira inama utagishijwe ibyo ni kuri bose niyo byabaho ubwo ku muherwe wa mbere mwisi Elon Musk nuko bigenda uraceceka iyo ntacyo wabajijwe muri ubwo bwitange bwose no gushyigikira Ukraine ubu byahindutse ari amaganwa noneho bitavugwa bikaba ibintu abandi basanga yarakwiye no kwigengeseramo bikomeye ahubwo kuko birimo na politiki nyinshi arebye nabi ku buryo bitabura ahubwo kumuhombya bitabaho nyamara byose byari bikimeze neza kugeza igihubwo bigaragazwa ko yihaye kujya mu mpaka no gutanga ibitekerezo atasabwe kuri uyu wa mbere yaricaye akiri rwose iyi ntambara irarambiranye cyane kandi irarushaho kugorana kuko habaye ibiganiro habaho ubuhuza bwinshi byose ntacyo byatanze none rero mwabavandimwe mwe ndagira ngo mbagire inama y'uburyo nge numva intambara yahagararamo Elon Musk ati cyambere kamara mpaka ziheruka gukorwa muri Luhansk Donetsk Zaporizhia na Kherson nizigirwe imfabusa uhereye ubu noneho ntibinahagarariraho ngaho ahubwo dusubire nyuma hashingwe komite y'umuryango w'abibumbye ishyirwemo n'impande zose z'amahanga binashobotse ahubwo abari amahanga arebwa n'iyi ntambara muri Ukraine iyo komite abari yisubire nyuma noneho igende itegure nanone kamara mpaka muri ibyo bice mu maso y'amahanga twese tubibona kuko amatora aherukayo nanone ntawe wabura kwemeza ko ntawamenye neza ibyayabereyemo kandi n'abarusiya n'ubundi bahagenzura biragoranye cyane rero kwizera imitegurire yayo nuko yashyizwe mu bikorwa ndetse nibarurwa ry'amajwi y'ibyayavuyemo noneho ibyo nibirangira kuko bizaba byakozwe mu maso y'amahanga yose impaka zizarangiriraho ngaho icyo rubanda muri ibyo bice bazemeza noneho nicyo kizubahwa kandi ubu ngubu mbere yuko bikorwa nta n'uwakwicara ngo amenye ikizayavamo ibyo akaba ari byo bigenderwaho noneho ubundi bushya hanyuma ubwo haba hasigaye ikibazo cy'intara imwe yonyine gusa ya Crimea uburusiya bwiyometseho mu 2014 iyo ngiyo nta mpaka iyo nigume ku Burusiya ahubwo icyo nicyo gitekerezo cya kabiri Elon Musk yasobanuye neza ati mu 2014 nibyo uburusiya koko bwiyometseho Crimea mu buryo bunyuranije n'amategeko mpuzamahanga ariko nanone ntabwo bigarukiye aho ngaho n'ubundi ni intara yahoze ku Burusiya benshi usanga iyo bivuzwe uko nguko bireberwa mu byo mu 2014 byonyine bikaba byakumvikana nkaho ubwo ngubwo ari ibyo gusa byabayeho ariko sibyo izo ngizo zaba ari imvugo ziyo by'abakiri bato batari bariho ngo bamenye uko byagenze iyi ngiye n'ubundi ni intara yahoze ku Burusiya kuva mu 1783 kugeza ubwo Nikita Khrushchev yakoze ikosa ryo kuyishinga Ukraine kuko nayo ariko yabarizwaga mu bumwe bw'abasovieti cyari igihugu kimwe intara ya Crimea abayituye nabo bakoze amatora ya kamara mpaka mu 1991 ariko icyo gihe yari igambiriye noneho kwigenga birangira mu 1996 muri Crimea ubwabo bitoreye ko ari intara yigenga ibarizwa kuri Ukraine ndetse Uburusiya nabwo burabisinyira mu masezerano yiswa y'ubucuti na Ukraine mu 1997 ariko byose nibyari biturutse ku kuba Khrushchev yareguriye noneho iyi ntara Ukraine mu 1954 iryo ni ikosa n'ubutegetsi bw'Uburusiya bwakurikiyeho butigeze bumubabarira bibitekerezo byose rero Elon Musk akibitanga noneho yahise yamaganirwa kure cyane n'ubutegetsi bwa Ukraine n'abanya Ukraine benshi kandi ubundi bari basanzwe ku ruhande rumwe nawe mu minsi ishize bavugaga ko intambara ntaho bari kuyigeza yatabafasha mu itumanaho rikoresha ibyogajuru bya Starlink
baramushinja noneho ubu ngubu aho bigeze kuba ngo yaba ari guhindura uruhande noneho akabashyigikiye Uburusiya kuko ibi bitekerezo n'inama yagiye byose ngo bisanzwe bishyigikiwe n'Uburusiya ngo ntakabuza rero ni leta y'Uburusiya yaba yabimutumye nuko abanyayikirene bavuga baramwamaganira kure bakavuga ko yahindutse ahubwo umugambanyi kuko bahoze bakorana none ubu ngo aravuga amagambo badashaka kumva na gato ngo wagira neza neza ngo nibitekereza atanga mu izina ry'ubutegetsi bw'Uburusiya mbere yo gukomeza ariko nanone reka ngira icyo nkwiyibukiriza ntabwo bikwiye ubu ngo gukomeza gukoresha cya mudasobwa giteye nk'ikijere kandi kinagenda bunyamasyo icyo wakora nta kindi ushobora kugana iFix maze ku giciro gito cyane ukagura MacBook ikaze yaba Pro cyangwa Air na za M1 cyangwa M2 nuko guhereza kuri icyo giciro cyiza na telefone nuko ngoko twebwe ni Apple products gusa iPhone uhereye kurangahe ku 200,000 gusa turayiguha nkuko witwaje nanone 400,000 cyonyine ubwo nabwo utabura gusohoka muri iFix tuguhaye n'ubundi MacBook ishobora guhindura imikorere yawe yose mu bambere bahise bamagana amagambo n'ibitekerezo bya Musk barimo na perezida wa Ukraine ubuke Volodymyr Zelensky kimwe na ambassador wa Ukraine mu Budage bwana Andrej Melnik we wanabwiye Musk amuhamagara mu izina ati Elon Musk uranyumva neza uvuga uvuye aho ngaho ibyo twaba twarakoranye nawe byose byahagarikwa n'aka kanya nta ukina n'abaturage barwana ku gihugu cyabo niba ushyigikiye Uburusiya ufate imbunda ujye mu birindiro byabo natwe tugume mu byacu ariko usenge Imana yawe cyane upfukamye rwose ntituzagira aho duhurira ku rugamba kuko wahita wicwa n'ubwoba ugashiramo umwuka ukidukubita amaso nta n'ukurashe Ministri w'ububanyi n'amahanga wa Ukraine Dmitry Kuleba nawe yageze ati Masko ubanza abantu bakwiye kukubabarira rwose ahari ariko usaba imbabazi kandi ibyo uvuga ntabwo uzi neza ibyari byo ariko nanone umenye ko nta santimetero kare nimwe y'ubutaka bwacu twiteguye guharira Uburusiya nk'uko leta zunze ubumwe za Amerika ubu ngubu zitakwemera gusubizwa amafaranga n'Ubufaransa ngo babusubize Louisiane cyangwa nanone ngo Uburusiya busubize leta zunze ubumwe za Amerika nanone amafaranga busubirane Alaska Ibyo ngibyo rero rugutangaho ibitekerezo utasabwe n'inama utagishijwe umenye neza kuretse gusoma ibitabo by'amateka nk'uko wabisomye bigaragara hejuru y'amateka habaho politiki n'imibandire y'amahanga hakiyongeraho n'amasezerano agomba byanze bikunze kubaho n'abayasinye hanyuma hakabaho n'intambara y'abantu batumvikana uretse no gusubira mu matora ya kamara mpaka mu bice biheruka komekwa ku Burusiya noneho ngo gakorwa mu maso y'amahanga yakurikirana kanagenzura uko akorwa n'ibiyavamo ndetse no kurekera Burundi Crimea u Burusiya Elon Musk arenza iki ya gatatu ati Ukraine kandi ikwiye kutagira uruhande na rumwe barizwaho hagati ya otani na politiki z'u Burusiya ati kuko nyine iherereye mu murongo ukwiye gutandukanya izo mpande byiri zihora zihanganye n'abantu benshi cyane kugeza ubu bahise basamira hejuru ibitekerezo bya Elon Musk n'ubu biragarukwaho birumvikana ku ikubitiro abanyayikirene bose ubu ngubu batiteguye ngo no kuganira n'u Burusiya ngo kereka Vladimir Putin nabanje kuva ku butegetsi bakaba baganira wenda n'uwamusimbura ibyo byose bakabivuga uko ngo kubera ku intambwe bamaze gutera mu ntambara ibizeza kuyitsinda kimwe nanone nyine n'ababashyigikiye bose muri iyi ntambara abo bose bamaganiye kure cyane Elon Musk ariko n'ubundi kuri we nuko ibi ngebe uko yabimenye nabyo nta wamenye uko byagenze ariko kandi n'ubundi ni bimwe mu ngingo zikomeye impande zombi zananiwe kumvikana aho ngo intambara ihagarikwe nta gishya n'ubundi kibiri mbose nawe wa mbere ubivuze wenda we gusa n'uko azwi cyane na bose akaba hari n'uburyo akoresha amafaranga ye muri iyi ntambara iramureba n'ubundi mu buryo bwihariye ku buryo afite uburenganzira bwo kwitanga ibitekerezo ku bandi nuko babibona abandi bati ibitekerezo bye ni inyamibwa babyumvikaniho koko bahagarika intambara nawe ikindi kitatunguranye no kwa Abarusiya ndetse n'ubutegetsi bwabo nabo bahise bashyigikira ibyo Elon Musk yavuze batuye nguyu niwe munyamerika wenyine tubonye noneho aharusiga yuzu ubwenge akanashyira mu gaciro baturitse no kubarusha bose gukorera amafaranga ubonde kucya cyari we perezida wa leta zunze ubumwe za Amerika boni ku ruhande rw'u Burusiya Elon Musk nawe wibasiwe cyane mu bitotsi abandi bamubwira ko bagiye no gutangiza ubukangurambaga ahubwo bwamaganigurwa ry'imodoka ze bise nyoma zitagira agaciro kariko kose ndetse n'umwanda w'ingese z'ibyuma rata nawe Musk habwiye President Zelensky ko akomeje n'ubundi gushyigikira igihugu cye ariko kandi ngo asanga guhagarika intambara byaba biri mu nyongo z'abanyayikirene ubwabo abarusiya n'abatuye isi muri rusange abandi banyapolitike abasubiza ko Burusiya bufite abaturage benshi inshuro eshatu kurusha Ukraine n'intwaro nyinshi zirimo n'ibisasu kirimbuzi y'abanyayikirene bo batagira ati byo murimo byose rero munamenye neza ko mutazahora mwitwaje inkunga z'amahanga naho ubundi wo Burusiya bwabatapfu na Burundi bukamira mu ntambara yeruye mu Rwanda mwenyine umwe ku wundi
Dmitry Peskov uvugira ibiro bya Perezida w'Uburusiya Kremlin nawe jo kuwa kabiri hatu Uburusiya bwameje neza inama n'amagambo bya Elon Musk n'ibindi byose bibigarukaho kugeza ubu ngubu ati twashimishijwe no kuba ari umugabo ushyira mu gaciro kandi uharanira n'amahoro n'ubwo ababwira batumva. Kurundi ruhande ariko si no bwa mbere Elon Musk akocoranye n'ubutegetsi bwa Ukraine kuko no mu kwezi kwa kane k'uyu mwaka President Zelensky ubwe yamwesabiye gukoresha Starlink ngo ahagarike ibitangazamakuru by'Uburusiya byagiye kugaragara muri Ukraine habi no kuri internet. Ibyo Musk yarabimuhakanye yamubwira ko uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo byose bikagera ku bantu noneho rubanda bakisesengurira ubwabo bagafatamo kuri kwabo ngo ibyari urugamba rw'ubuzima bwe bwose ni hamada ashobora kujya kure yaryo bibaho. Ibyo ngibyo yarabyanze n'ubundi ariko kuri iyi nshuro nibwo kutumvikana kweruye n'abanya Ukraine afasha muri iyi ntambara bigeze ku rwego rwatunguranye cyane ariko bikagaragaza iki ku rundi ruhande ko byanze bikunze hari abanyamerika nabo benshi batumvikana na gato n'ubutegetsi bwabo ku murongo bufite muri iyi ntambara ibera muri Ukraine. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positive BGH turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagirana n'ibikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho byapo byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building etage ya kabiri mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 2127 cyangwa nanone kuri 0788 44 21 63. iFix Technology Limited. We are Apple devices experts.